urumva navukiye muri uyu mujyi wa Kigali data yifite ariko jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 isiga nta muntu n'umwe tugira icyo dupfana ubutunzi imiryango bose barashira uretse mushiki wa papa wasigaye ubwo nishangaze nawe ari mu myaka y'izabukuru ko nawe ari mukuru mu rugo ubwo rero aho niho nisanze ku muhanda ndi Mayibobo ye kumva numva aramamagaye ariko tuje tanikanga iyo sheri ari kuguhata ibibazo udafite igisubizo uvuga homa rero ubwo izina sheri ryari ryavuyeho numva ko byo byahine kuva twamenya nawe ari bwigurira ipantaro erega niweho mbaza none kutarigurira ipantaro kombwira ngo dutangire umushinga w'ubukwe ubu wowe urabona uzangurira igitenge akahita asubiramo ngo barandenge ariko shimye Imana ireba nk'uko abantu batareba nkaba narabonye unyemera Imana nawe wishimye sino kumwishimira gusa Imana yigeze twigeze kuba turi gusenga irambwira ngo si umudamu naguhaye ni mama wawe naguhaye kugira ngo akomore ibikomere shimye Imana ko umudamu wanjye birenga kuba umudamu bikarenga kuba umubyeyi w'abana banjye ahubwo agahinduka mama ndi umugabo wo kubihamya kuko aho ngeza ni ukubera we umuntu utarantaye muri ubwo bukene Everine imyaka 10 yose y'ubukene ubuzima ntabona uko nkubwira ariko Kristo yomora ibikomere uyu munsi rero ndi kumwe na Pastor Niyonshuti Theogene alias Inzahuke byifashe bite Inzahuke buri ariko ijambo Inzahuke riva ku kuzahara bivuga ngo hazahuka niho nshaka ngo haze kuva imvano y'uburyo cyangwa se ibijyanye n'iri zina uyu munsi uri Inzahuke no kuvuga ngo wigeze kuzahara wazahaye mu buhe buryo Pastor buriya umuntu azahara mu buryo bugeze kuri butatu uburyo bwa mbere ni ukuzahazwa n'amateka cyangwa kuzahazwa n'igihe nacyo kirakuzahaza cya gatatu ni ukuzahazwa n'ibyaha ibyo byose byarankubise ni bimwe navugaga ngo uyu ibihe bihora bisimburana ndagira ngo unyuriremo muri make rero Inzahuke ryavuye he wazahaye bivuye he kandi nazahaye ariko sinavuga ubuzahare ntabanje kuvuga Theogene ninde wazahutse akazahuka ahura na Everine urebe ndutanga ituro ryishimwe naryo ndi buritange kuko ibyavuze iri kugenda bisohoza yari yakubwiye kuzahura na Everine n'abantu b'amateka Pastor Theogene ni umupapa ufite abana 4 babiri b'abakobwa na babiri b'abahungu beza basanase nkunda kuvuga ngo n'abana beza basanase ngo si ukwikunda kutababyaye wenyine nabyo ni ya mateka ni bimwe mu bikomere by'amateka ibintu byose kumwumva mwasa madama akaza nyuma ariko atari uko umutesheje agaciro nawe akaza guherekeza bati rwose murasa ko kaza amateka mwebwe muhuriyeho abatayazi bumva impamvu mvuga ko dusa simuvuga yo karimo ariko we kukaza impamvu ndagira ngo urase ku ntego nayo tutubwije ariko uko wazi impamvu ahubwo aravuga ati murasa cyane kugira ngo umugabo akomeze gukira ibyo bikomere ndi umupasiteri mu itorero rya DPR aho niho nkorera umurimo w'Imana ariko turi umuryango mugari n'abandi basore bageze ku 10 tubana twahujwe n'amateka twabanaga muri bwa buzahare Kristo nzahuye nabo ndabibuka ngo tubane ngo Pastor Theogene uyu munsi ni Pastor Theogene kera rero ukizahaye byari byifashe mbere yuko nzahara sinazahajwe n'ikindi nazahajwe n'amateka nkuko navuze tugitangira umuntu azahara mu buryo bugeze kuri butatu hari ukuzazwa n'igihe kuzazwa n'amateka no kuzazwa n'ibyaha rero igihe nicyo cyanjahaje ngitewe n'amateka na amateka yabaye mu Rwanda ngira ngo buri wari wese arazi jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 yasize nta muryango ufite bituma ninjira muri icyo gihe cyo kuzahazwa n'igihe kandi mbere ya jenoside hari uko narindi inarangiye nisanga muri ubwo buzima
wa mwana wavukiye mu buzima bwiza, ubuzima bwose bushoboka. Urumva navukiye muri uyu mujyi wa Kigali data yifite, ariko jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 isiga nta muntu n'umwe tugira icyo dupfana, ubutunzi, imiryango bose barashira uretse mushiki wa papa wasigaye, ubwo ni shangazi nawe ari mu myaka y'izabukuru ko niwe ari mukuru mu rugo. Ubwo rero aho niho nisanze ku muhanda ndi Mayibobo, nicyo cyagiye kiranzahaza, nisanga mu buzima bw'imihanda bwo gukoresha ibiyobyabwenge, kunywa urumogi, ndangirika. Urumva ntawe ugukanga, ntawe ugukangara, nta n'uguhugura, nta n'uguhana. Ubwo ni igihe nari nisanzemo, bituma rero nigenga, nisanga muri ibyo biyobyabwenge. Ariko nyuma yo kwicwa nabyo, nyuma yo kuzahazwa nabyo, nyuma yo kwinjira muri ibyo byaha bitandukanye, Kristo aransanga, angirira neza, amagakiza, nakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza. Ntibyagarukiraho, hari umuririmbyi yaririmbye avanga imigisha yose muri Kristo Yesu twarayihawe. Muri iyo migisha rero hazamo kubaka umuryango, mbona umudamu, mbona unyemera. Everi kuba n'unyemera byose byagenze bite se? Nandi mateka hari abo wari waraciyeho bakakubenga bitewe n'amateka n'igihe tumaze imyaka 2 dukundana, mwita sheri anyita sheri, ariko kubera ubukene yambajije ibibazo 3 kubisubiza birananiye. Yakubajije ibihe? Ko yambajije namusoye, ubundi nduramuhamagara ntakwitabe, mwanahura akagusuhuza atabishaka, n'amakuru uri kugenda wakira hanze ukamenya ko bakubenze. Ariko njyewe yarampamagaye ngo ngwino tuganire. Uwo wakubenze? Uwo wambenze. None yampamagaraga narishimaga ko naragendaga nkamusura, akama ibyo kurya nkarya, akama icyo kunywa nkanywa, najya no gutaga toragura utuyuzi twisabune yabaga kwa nyirasenge, tuyuziza amasabune ari gushira, akatuma nkajya kwifurira. Urumva ubuzima nari mbayemo yarabuze. None nampamagaye ngira ngo ni ibisanzwe, ngenda ngira ngarangaburira niriri mbigendera uko byari bisanzwe, nawe sinamenya ko ari umunsi wo kumbenga. Mageze rero nareba teremusi zabagaziri nkabona ntazihari, nareba igisorori reka da, ngiye kumva numva arampamagaye ngo ariko teuje tanikanga. Yo sheri ari kuguhata ibibazo udafite igisubizo uvuga homa rero. Ubwo izina sheri ryari ryavuyeho, numva ko byari byahinde kuva twamenya nawe ari bwigurira ipantaro. Erega niweho mbaza, none kutarigurira ipantaro ukambwira ngo dutangire umushinga w'ubukwe, ubu wowe urabona uzangurira igitenge, akahita asubiramo ngo barambenge. Imana ishimwe wabyitwaye mushimwe, igomba ko nishimye. Ubwo icyo gihe nyine ugwa muri koma, ukaba uri isi kanda kuba nini ndikumire, ariko shimye Imana ireba nk'uko abantu batareba, nkaba narabonye unyemera. Imana nawe wishimye, sino kumwishimira gusa. Imana twigeze kuba turi gusenga, irambwira ngo si umudamu naguhaye, ni mama wawe naguhaye kugira ngo akomore ibikomere. Shimye Imana ko umudamu wanjye birenga kuba umudamu, bikarenga kuba umubyeyi w'abana banjye, ahubwo agahinduka mama, ndi umugabo wo kubihamya, kuko aho ngeza ni ukubera we. Umuntu utarantaye muri ubwo bukene, Everine, imyaka 10 yose y'ubukene, ubuzima ntabona uko nkubwira, ariko Kristo yomora ibikomere. Ubu nawe ari kurya ku munyenga uko yihanganye. Uzi ko nasigaye yitwa mama pasiteri? Nawe ubu ni mama pasiteri kuko ari umugore w'umupasiteri. Byanze bikora. Ubu ntiyabura aho yicara mu rusengero. Hari inkuru nigeze gukurikira ya Pastor Theogene, iri no mu byatumye mutumira, aho yagaragazaga umuntu wamugiriye neza, kubera ko iwabo bari baramugiriye neza. Pastor Theogene, uyu munsi wa none hari abantu bagira neza ariko batazi ko, kandi murabizi ko tureke n'abantu badasenga cyane baravuga ngo ineza uyisanga imbere. Ndagira ngo unyuriremo kuri iyi nkuru, ugire n'icyo ubwira abadukurikiye kuri uru rubuga Imvano. Nukuvuga ngo numvise umuntu wari ugiye kogereza imodoka, ariko ntiwaba ukimwogereje imodoka, yanga ko unayimwogeza, ahubwo arakwitura kubera ko iwanyu bari baramugiriye neza. Tugire icyo tubwira sosiyete y'Abanyarwanda, kuko uyu munsi
ndagira neza cyangwa sinagire neza, ukaba waca ku muntu afite ibibazo ukigendera, nyamara burya ngo iyo ugize neza uyisanga imbere. Uko niko kuri ko umunyarwanda yaciye ngo gira neza wigendere neza uzayisanga imbere. Wenda kuba atarahumvishe ubwo buhamya byashoboka, ni umuntu wari umukozi wo mu rugo. Umukozi wo mu rugo ni cya muri za 79 gutyo 82 nibwo yavuye mu rugo ngo maze kuvuka. Data atamwirukanye ahubwo amuhinduriye akazi, ko data yari umushoferi utwara amatagisi icyo gihe. Amukura ku kazi k'ububoyi aramujyana mubera umukonvayeri, amwigisha imodoka, amufasha no kubona perime. Abatazi ubukonvayeri ikera babwitaga bakigingi buriya bari abo mu mamodokari z'imizigo. Nyamirambo tugenda twagiye Kicukiro Nyamirambo Rwanda gisi ku mazi Kanzayire. Abo rero nibo bitwaga abakonvayeri. Data amwigisha imodoka, amufasha no kubona perime. Urumva yavuye mu rugo nje nkiri uruhinja 82. Noneho duhura nyuma ya jenoside, sinari imuzi ariko ambonye aramenya kuko nsa na papa cyane. Ari umuboss, ari umupato. Ari umuboss, ari umushoferi. Umva jenoside yari irangiye, anyima akazi akazagaha abandi. Ariko uyu munambo mwimya akazi ntago ababara, ahita ajya ku muhanda kureba ibindi bwo nyine batari. Naharegenda ariherera yokesha brushette n'ibitoki. Ari umukristo, afata fanta, arangije atuma umuntu ngo genda umbwire kari kano kari ku muhanda kaze hano. Ndazi 9:6 ndicara, arambwira ngo bona petesha, ntangira kurya brushette igitoki fanta. Arambwira ngo nubwo utamenye ariko nakumenye, umunsi wavukaga nari umuboyi wiwanyu. So yankwiye ku kazi k'ububoyi aranjyana mubera umukonvayeri, afasha kubona perime. Ariko ko nganiriza sinabyitaho. Urumva imbobo ya brushette na fanta n'ifite ya witekerezaga inyama. Ntwati mbose n'ubwanyu akazi reka nyereye ibyo kurya. Arambwira ati rero nago natinyuka kugukoresha, isoni utumye ngera. Namenye ko umuryango wanyu wapfuye ugashira ukazima, ariko ndakubonye mpita mbona kuro kwa Gasongo. Data ni kwamwitaga Mureja Toneste, ariko yari umugabo muremure yicaraga muri hiyasi agakoza umutwe hejuru ku. Nene arambwira ngo ntago natinyuka kugukoresha, ahubwo wanyemerera nkakwitura neza so yangiriye. Urumva data yagize neza muri 82 aripfira 94, ariko umuhungu we ariye ku neza se yasize agize 96. Yongeza angambwira sosiyete nyarwanda buri wese mvuga ururimi rw'ikinyarwanda ngo ujye ugira neza wigendere, kuko inzira ntibwira iki umugenzi. Ejo bundi reka nkubwire, ushobora kugira neza wewe nturye ku mbuto y'uko wagize neza, ariko umwana wawe akazayisarura, kazatambuka ko ati utura muhungu no kwa Toneste. Urumva kandi nge wenda narashaje. Umunyamakuru mwe yigeze ambaza ngo iyi neza cyangwa uru rukundo ugira nuko uri umukristo kaba na pastor. Na mwatoya abakristo bose siko bayigira kandi ari inshingano, ahubwo nayonse mu mashereka byikubitaho n'agakiza ndushaho kugira neza. Reka nkubwire ko umuntu atagira neza kuko afite ibimusagutse, ahubwo no muri duce ufite wagira neza. Ndi umugabo kubihamya muri duke, kandi ishimira n'Imana yamaye umudamu ufite umutima umeze nk'uwanjye, kuko iyaza tudahuje umutima ntago byari kuvamo. Kuko sinzi niba ubyumva, mu mujyi wa Kigali abasore 10 barafungure vere. Agafuka k'umucetwe ntago gashira gutya ngo undi ari ukuntu ubona kagenda gashira ukona kuri gushira, kugira ngo katobotse munsi kamanuka gushi nuko kamanuka. Imistan 25 bibabyagenze biti. Imistan ku munsi ni ibiro 5 by'umuceri, ubwo urumva kashira gute. Mbese urasohoka wagaruka ugasanga kicaye kubera abantu ufite mu rugo, abantu bari mu rugo ubufasha 18 tubana. Kandi yangu no kuba mu rugo ngo barye gusa, ntekereza ejo habo hazaza. Bamwe nabajyanye mu mashuri secondaire bariga, abandi ndi kubashakira amaperime. Buri muntu afite icyo agira gute icyakora cyejo hazaza. Urumva nge niyo nasaza nkava mu mubiri, umwana wanje nubwo babyibagirwa, ariko ntazabura mu umwe muri 10 bazibuka yuko nabagiriye neza. Kandi naho batagira icyo bakora, Imana yanjye nzikizirikana
Imana irazirikana, nzi ko umwana wanjye Imana izamugirira neza ku byose yakoze. Reka mbwira abadukurikiye buri muntu ajya agira neza yigendera. Reka nkubwire uko kugira neza kuri njye natukuye kuri data akiyongeraho n'agakiza, nageze naho mbitoza abana banjye. Bibatoza gute? Icyambere, aba bahungu tugiye kubana bakeneye urukundo. Kugira neza si uko umuntu aba afite byinshi ngo abe ari byo agira neza. Byonyine uzi ko no kwitaba umuntu ubwabyo ubugirize neza. Kwitaba nubwo utagira icyo ukora, ariko umuntu akaguhamagara ukamwitaba. Ariko nanone bigaterwa n'uburyo umuvugishije ko hari uhamagara. Icyo nicyo nshaka kuvuga. Icyo nicyo nshaka kuvuga. Uburyo wakiriye umuntu no kuri telefone, ubwabyo bishobora kumwomora igikomere. Uretse no guhura nawe ngo muganire. Kuko abahungu ntago baza ngo barimo bakoresha ibiyobyabwenge. Ntago aza ngo uwo munsi ahita bikira kubikoresha. Uko biba ari urugendo, kureka ibiyobyabwenge ni urugendo. Rwa rukundo muhaye, kwa kwemera nkasangira nawe, kwa kumwiha ijyanye n'iyakambona. None n'abana banjye nare bibatoje kugera naho ku rusengero bagiye muri école de démarche. Ntago mama we yajyana biskwimi, kuko akiyimuha arahita yiha abandi bana abone gusa mama we yanjye. None hari umwana ubona usaba ukonese ashyira mu mugongo, uryita umenya kuntu se na nyina bameze. Sinzi niba ubyumva. Wa mwana usaba ngo wamaye akahita agira atyo, ukabona isa sirika, ujya umenya ko no mu rugo ku babyeyi bari danje. Ariko urwo rukundo natojwe n'ababyeyi ndutoza abana banjye. Ikindi nabwira abadukurikiye bamaze kugira no kubona akantu, bamaze kumera neza, bucya bucyana yandi. Ejo biba ari uko, ejo bundi bikaba ari uko nguko. Kandi umutungo wawe bwite cyangwa kubizera, ngire kubizera. Ntabwo Imana izatubaza ibyo itunze, izatubaza ibyo twakoreshereje ku bandi. Mu yandi magambo, ntabwo Imana izatubaza ibyo twariye, izaha agaciro ibyo twagaburiye abandi. Ntabwo Imana izaha agaciro imyenda twambaye. Dushima Imana ati haleluya, afite congo 7, uyu mukandara mwawubonye ni uruhu rw'ingwe, ugura $50. Oya, Imana izaha agaciro imyenda wambitse abandi. Ntabwo Imana izaha agaciro abagusuye kuri wewe. Dore ndashima Imana, ubu Imana imaze kungira neza, ejo bundi yanyubakiye inzu nyine. Nibyo nashakaga kuvuga. Nyuma yo kuzahuka, inzahuke yaje kugera iriga. Niyo mpamvu uyu munsi yagiriwe icyizere cyo kuba pasiteri. Yaje kubaka amazu. Nyuma yo kuzahuka uyu munsi ubuzima buhagaze gute? Ndashimira itorero rya ADPR ryamfashije rero umuhamagaro wanjye, cyangwa umuhamagaro nari ndimo, bamaze kubona ufite umuhamagaro wivuga butumwa. Niga amashuri ya Bibiliya, ndimo nyiga, babona ko ntabwo inshingano z'ubwarimu nabwo birarenga, babona ko nahabwa inshingano z'ubukuru bw'itarizo z'ubupasiteri. Ubundi pasiteri mu itorero rya ADPR niho mbarizwa, niho nkora umurimo w'Imana. Ariko veri ureko Imana itarobanura ku butoni. Reba umuntu wari Mayibobo bari gusezerana. Hari ijambo riri muri Bibiliya rivuga ngo kuko Imana yacu itarobanura ku butoni, mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukirana. Pastor, ndashaka kwimenyera wa mufiance wakubenze. Uyu munsi yo muhuye bigenda bite? Ntago dukunda guhura cyane, ariko turavugana. Iyo mbonye aravuga ati Imana ihindura amateka. Ubarubatse nafite umugabo, nafite n'urugo barubatse inzu. Ariko mpamya neza ntago murasubira ku mateka y'uburyo yakubenze. Ntago tuyasubiramo cyane. Ndamubwira gusa kumwe nganira ati wankujeho ariko mwana ati nawe warankwepye, tuba twiganirira gutyo kabazi mu buzima busanzwe nko kuganira. Rero urumva Imana yaje guhindura amateka, mba pasiteri muri ADPR. Sinibyo gusa, Imana ingira neza inyubakira inzu, niwo naringeze mvuga ngo ntago Imana izatubaza ko turi mu mazu meza, izatubaza ati ahubwo ya mazu twabahaye wacumbikiyemo ndi. Shobora kumbwira iby'iki gihe ati mucumbikira nyibe, wamucumbikiye ijoro rimwe n'ifunguzo ukazirarana ku musego ukanamurarira, kuko uzubaye yakwimura, bajya batwimura kwimura umuntu urabyumva, ugacumbikira umuntu akakwiba. Mucumbikire mu gitondo umusezerera agende, mubyo uzibutsa Imana ko wamucumbikiye ukanamurarira,
ariko bugacya yigendera. Icyawe uzaba wakirangije. Icyawe uzaba wagize gute kutanamubwira ngo agume saga agukundire. Ubuzima bwe ni imihanda, uwo yaranjyanye mugejeje mu rugo ndamunanira, ke nta kintu yanyimye, nigarukira ku mihanda. Rero reka iby'Imana iduhaye tubigire mu urwo rukundo, kandi urwo rukundo turutoze n'abana bacu, kuko uyu mwana ninde umutoza nawe ukarumutoza, ejo sosiyete nyarwanda izaba ari sosiyete nziza izira amakimbirane n'ibindi mu miryango. Uyu munsi umaze gukura abana bangahe mu muhanda pastor? Ubwo umubatizo mbere ya corona nari nabatije abageze kuri 27. Hariya Nyabugogo bakora n'itsinda ry'ubukarani, bava mu biyobyabwenge, ubu barikodeshereza amazu yo kubamo, bakajyana utwo bazigama bakabika. Nyuma abo tubana mu rugo bageze ku 10 nakuye ku muhanda, ariko abo nakira ku matelefoni, imiryango ikamamagara, nk'umupapa akambwira ati niwe Pasteur Theogene, ati wambore nkakubona wenda ngwino mu rugo, atuzi ko umwana wanjye ngo yakumvishe gusa, akambwira ngo hari umupasiteri wa bwiri izi smartphone cyangwa iri koranabuhanga ryaje, Imana igihe cyakikorera mu gihe cyacyo. Yari ibizi ko irivuga butumwa rizabaho, kumva umubyeyi arambwiye ati ibikoresho ni ibiki, ati ni ibiyobyabwenge. Umwana yambwiye ngo afata ibikoresho, ati mbabarira umusengere, ati kandi yemeye gutobora, aramvugisha kubera weho arabimbwira. Rero irivuga butumwa ubu buhamya nemera gutanga burimo burahindura imitima y'urubyiruko rwinshi cyane. Ariko ibi biyobyabwenge ababifite mu nshingano zo kurwanya ibiyobyabwenge n'ibindi nyine birumvikana biyobyubwenge bahora babirwanya umunsi ku munsi. Abanyarwanda twese dukangurirwa kubirwanya. Ubundi bivahe? Nk'ubu wabiguraga hehe wowe? Sinkubwiye ngo umbwire izina ry'umuntu, ariko biva hehe? Ni ku mihanda. Ku mihanda urahazi? Ku mihanda nyine, ku mihanda wabari. Agasima ni agaki? Ni irigara. Irigara ni iki? Ni umubumbe. Aho twahuriraga n'abapushayi, tukajya gupusha. Mugapusha ikizi? Ibyuma, ibikoresho. Aya materimese niyo agikoreshwa uyu munsi cyangwa yarahinduka? Agenda ahinduka. Kandi n'imvugo ze n'amajeste bijyana. Kandi urumva n'uburyo uvuga hakirimo kaka. Ariko mpinduka bitewe, urumva ko mpinduye ijwi ari uko tubigezeho, umushuka atari ko Basa uyu munsi rero usanga baba bana batoya, abakuze bajya muri ibyo biyobyabwenge, ndetse n'ibyo kuyobya ubwenge bikavaho, ugasanga abantu barimo baragenda biyahura. Nk'umukozi w'Imana, nk'umuntu uganira n'abantu benshi umunsi ku munsi, iki kintu giterwa n'iki? Kuko buri muntu wese n'utari umurokore cyangwa udasenga cyane, ariko arabizi ko nyuma y'iyi si turiho hari ahandi tuzajya. Ariko se uzi kubura isi ukabura nijoro? Reka nzamubwire ijambo rikomeye Veri. Abantu benshi bazi ko abakoresha ibiyobyabwenge ari abana bo ku mihanda cyangwa ababayeho mu buzima bubi. Iyo ngeze aha ngaha nyambasobanura ko uyu munsi ubu tuvugana ibiyobyabwenge byiganje mu bipangu, mu bana b'abakire, kuko ibiyobyabwenge biremereye biragurwa amafaranga menshi uyu mwana wo ku muhanda atabona. Ubu bavuye kuri ganja, burigeze ku 2,000 cyangwa 3. Ganja ni mezi. Ganja ni urumogi, icyo bita kabure, kariya kaba gafunze mu ikarita. Barunywa nk'itabi cyangwa? Ni kurunywa nk'itabi, uraroringa. Kuroringa ni ugutekera. Kurarenga ibyo kamwe bakuramo imbuto. Se wakamenye Veri. Dufata icyo bita rigi. Ubu kubankurikiye ibyo nkoze barabyumvisha. None bure ya 3, uyu mwana iriwe ku muhanda asyaga atwara umuzigo ntago yayigondera. Ubu bure ziri kunywa abana b'aba boss. Urumva? Wahita umbaza ngo uyu mwana wo mu gipangu ko nta kintu yabuze, ko byose bihari, ajya ku ishuri n'imodoka, akagaruka n'imodoka, abayeho mu buzima abivana. Nicyo nari ngiye kuvuga rero. Reka mbwira ababyeyi badukurikiye tugaruke ku bana bacu, baratubuze bitewe n'umuvuduko isi igize gute. Iki kintu tuzanakiganiraho cyane. Isi iriho, umubyeyi arazindukira mu kazi, tukiga dukuze,
kandi tukava mu kazi tugiye gukora ya maraporo ku mashuri ibintu nk'ibyo ugasanga umwana yahindutse uw'umukozi ahinduka uw'umuzamu ahinduka uw'umushoferi umujyana ku ishuri no kuri pisine no muri siporo wa mukozi birirwana rero wahaye akazi avuye Nyaruguru yinjiye umujyi afite ibyamukomerekeje ahunze iwabo uyu muzamu ari gukora ku irembo iwawe ariko afite urugo rwamusajije aranakora amanywa nijoro arakora amanywa nijoro uyu mushoferi hari ibyamurenze aba bana bacu bo mu bipangu baricwa n'abo bantu batatu hakorwa iki uzi ko hari igihe usanga umuzamu yarahindutse nk'Imana mu rugo utamwirukana hakorwa iki Pastor Theogene tugana ababyeyi tugaruke ku bana bacu uzanyemeye dukore tuzaganire kuri iki kiganiro gusa cy'umuryango ukabona umwana abundaraye ku mukozi wo mu rugo urumva ukaba utamukoraho nashaka bari umwana w'umukobwa nashaka bari umwana w'umuhungu byanze bikunze hari ikintu bahuriyeho kibanga utazi nk'umubyeyi ababyeyi badukurikiye babikurikirana kuko uyu mwana yatobotse akakuganiriza akubwira kwiga ibiyobyabwenge yabyigishijwe n'umuzamu wo ku irembo aka kana kagahungu k'imyaka 17 akubwira ko mu myaka 14 yatangiye kuryamana n'umukozi wabo wo mu rugo kabikirara bikarangira uyu mwana wawe yagiye gusimbuka igipangu akajya agenda bamaze kuryama umuzamu akamuha uburenganzira ngo genda iyo atashye ku mugoroba aramwiyatiye kumubikira ibanga reka nanjye umpereze we kukaza umukino aba yigiriyemo akemera bakaryamana kandi uyu baryamanye ni umugabo afite urugo aramukora n'igihe umwana w'umukobwa mugana akakubwira ati n'abahungu duhura ni fenk umuzamu mu rugo aza akazi urumva rero tugaruke ku bana bacu ugasanga umwana afite sarariraho no gusangira k'umubyeyi n'abana kuri hake Everi kugira ngo uzabone papa na mama bicaye n'abana kuri salamanje bari gusangira bisigaye hake kubera igihe hongere n'uyu musangiro w'umuryango ugire gutera iki kizaba ikiganiro cy'umwihariko urakoze cyane Pastor Theogene Pastor Theogene ati tugaruke ku bana kandi koko nibyo ibyo afite ibyo avuze afite aho abivana kuko yabibayemo wenda we yabibayemo nta babyeyi afite kubera amateka ariko yabinyuzemo byose azi uburyo umuntu yinjira mu biyobyabwenge n'uburyo Imana imufashije akabisohokamo abo umuntu muzima abo umuntu ufitiye ukagaruka agaciro muri sosiyete uyu munsi turicaranye yuza ku kiri Mayibobo ye babawe kwitwegera ishakoshi ukayikurura ndagushimire cyane Pastor Theogene inshuti wakoze cyane murakoze cyane ariko turabashimiye reka mbashimire rero namwe mwese abo turi kumwe abadakurikira ibiganiro byacu cyangwa se abo tubanye muri aka kanya mukanda aho hasi kuri subscribe tujye dushobora kubagezaho ibiganiro bitandukanye komeze mugire ibihe byiza.